Mungkin sahaja. Dari mana kerja pak? Rukun tu apa? Berbalik modal sama cincin. Si je kuna dari jendela mariko. Mungkin sahaja tu setor dua gram rukun. Kuwe rako baje kama cincin ni hani muna nak kaya hosha bokongira bokarja mana izo bokabisudiramu muna kongira kabita ni kama ni baru sembuh ini. Waktu kurero musa ajira mahani mari mari arin. Hani maya ajira mahani kumukesu nak zamura bire bire agasta kudakani rukam. Wonga nero baru sembuh bokongira wasa kujamu agati akawa hus. Birangira ba Ezo baburi shize inga bari wa kitegi budehe Ayiko bari tuye nani ya wabundura Wama ze kujita nga baba higu makumnyabili Umusaza fatichumi na mkeshu la fatichumi Umusaza ijira kukabari ya rade jimera gachupa zitandwe Umkeshu na wakatumuna na wabu mkuru wiva turugurgu ya mhigu mbivita tumuko ya baza ni umoshiria Maya hujira anji je, lata ke, para jenda para jam. Masa kerja amat, bahagia yuk baca kujiri ni, baca semua kiri dulu sebar jam. Anu mukjeh cura tu, kau asap kuza. Biar aku bawa ni inju ni, tu kau bawa tengah hari, tadi jum bawa bibir na nasab. Anu asal tu asap kuza, umuhungu muka bisan be, agak bawa macam macam birane ya abu. Bamusanze muri saro abarabyutse ajya kubwira umusaza ati muzehe wikora amakosa umusaza yari afite agafuni abagakubise wa muhungu aze gakubise wa mugore amaze kumukubita mu mutwe muhungu abonye ibirasa bibiriranye ati muzehe atubanyisha ati nanjye turabonana umusore yamutira amushyira hanze amusunika aragenda agwira ikintu umusaza atangira kugongera agaruka kurwanya na wa muhungu Anu, wongo kau habis mirguanu, guru guru musore nu musaza, aku barbana cimu. Anu ma, awak tu je baru ramai orang lori ari, jadi je saya ini nak orang kita anu, orang lori berhaji, jadi nampak tu je orang haji, jadi nampak tu je siwo. Aku baca angka, kau kau nak ukir guana nu ambil, mungkin aji aku aji, tu di kau rasa zafun gua mukulise. Nuno musaza na wana jenda guhonga ukweli kufuzu musori amuchizeho, anima ba basha kunwa wajana kwa muga, mugoviranga. Mtaa ba mama gerehajeze duangonga kwa tiga na mafarang mchezo juu za kumarabuka mugitoro, wote ba rasara mugitoro na kwa pamoja tiga. Kwa kujiona ujasha kwa musaza, kwa kujiona barabaga asikiwa kuchirenzi. Anima kujira ngo mukesu lemira kwa tuwaru musuaza Arabuga tinia mukesu tuwaru wose ni mubihorize Gwonga kuma farango kwa tuwaru wose dirana Arabuga tinje mudekira wangu wanja huku mnisarira Yawa mga batuwaru mjitondo Ugo mjitondo aje guamu garu muhungu wubate watura nye Muhungu wa haji zengawa ya agahama gwe motu kutuwaru kwa mga Haji zaya akuze kumusaza ata umusaza yumi Gunaji baadhi sababu hama garanti ukanganjayo kuera machini rani wana ringo kwenye hazi mchezi yuo tangu mungu na wewe ya ukweli jamii na wewe asalim bende asalim wangu ijituri kuera mara sumeshi yangu yeye damu kanga damu juuza freje musaza yumi damu rujenzi mungu muri machi mama na wishesi icha kuzwe wakashwa mchezo mmo musaza nuko mungu inzego zishinzwe umutekano zabatwaye hanyuma umurambo bagiye kupimisha ubusaba utegereje ngo hagere tuwushyingure ushyize mu nyurabwenge nk'umuntu nawe utekereza neza mumare ni nk'uko afata icyapa ukagitera ku rugo rw'umuntu ku gipangu cy'umuntu ukamubuza kwinjiza imodoka mu gipangu cye kuko iki cyapa icyo kigaragaza bigaragara ko nta modoka yemerewe kujya muri gare sibyo noneho muri feruje feruje nta rawundi bodi irimo kugira ngo ibinyabiziga bibisikane bigenda bizenguruka bishatse kuvuga ngo izivuye mu mujyi n'iziva ikirura zerekeza mu mujyi feruje zirekuye ese izizaturuka mu gasyata bavuze ko zijya kuzenguruka zikaza muri gare zizabona umwanya ryari
n'abatwara ibinyabiziga ndetse n'abakoresha ikigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo kuri ubu barimo kurira yo kwarika nyuma yaho hashyizweho icyapa kibuza imodoka ziva mu byerekezo bya Gatsata, Remera ndetse na ziva mu majyepfo zigakumirwa kwinjirira mu bwinjiro za zisanzwe zikoresha bikazisaba kujya gukatira muri feruje zihuriramo imodoka ziva Kimisagara iziva mu mujyi wa Kigali bigateza ikibazo cy'ubucucike bukabije. Bayana amarembo ya gari ni gute umuntu atakwinjirira bigasaba kugira ngo ajye muri feruze kugira ngo aze kwinjira muri gari karibwo bigiye guteza aho ikibazo kidasanzwe ibi bintu icyo cyapa nituzi uko bizagenda rwose cyatubangamiye kubona nk'abashoferi kugira ngo uve umanuke uviriya ugere ugati ya yutani hari muri feruje urakubita n'imboga zivuye Kiruhura ugati ya mucyajaro cyane ariko iyo kiri hano umuntu acamo ugahita yinjira hano yinjira muri gare biraborohera neza harya ngo ufate umuhanda uzamuke iriya ruguru ujye gukora muri yutani cyangwa ugere ku zimboga za Kimisagara biratubangamira cyane. Icyapa kirabangamye kubera ko iyo uzanye umugenzi ugomba kujya kuzenguruka iriya ruguru kandi aba yakubwiye aho ugomba kumugeza kandi nanone biteza mbutiyaje kuko niba abantu barimo bazamuka umuntu washaka guhita agenda diregiti kongera gusubira kugaruka muri feruje bituma umugenzi yiramana ugasanga nawe urumva ntabwo ibyo mwavuganye ntabwo biba bibaye byiza. Ese kimaze iki kiriya cyapa ngaho mbwira noneho kirahari n'umupolisi arahari ubwo mbwira kimaze iki kiriya cyapa wenda sinzi niba mvuze mu kinyarwanda kitari cyo ariko ubwo kimaze iki kandi hariho n'umupolisi mu marembo ya gare ni iriye kosa ziba zakoze kugira ngo zinjire muri gare imodoka iri kwinjira muri gare aho isorera aho ipakirira noneho aho kugira ngo yinjire muri gare uyisabye kujya kuzenguruka muri feruze za Kimisagara muri feruze na narompo irimo hajyamo umutuku izindi zigahagarara izindi zigatambuka ubwo ibyo bintu bizemera nta logiki irimo eba uko niko ngiye ndi kubibona no cyapa kiri kuduteza ingaruka yo kuba dukatira hano bajya gukatira muri feruze hariya hirya kandi bibangamye kandi ntambuke yaje igomba kuba iri hano nibyo kiri kubitera urasaba ko icyapa kidukuriraho kikadushyiraho icyapa kikadukuriraho tukabona umuntu tuhakatira. Aba batwara ibinyabiziga cyane cyane izi modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange bakoresha ikigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo bavuga ko ibi byakozwe batabanje kugishwa inama nk'abafatanyabikorwa ibyo babona ko ibi bidakwiye ebwe badufatira imyanzuro nta nama twagishije ngo kandi kuko bari itegeko urabyubahiriza ariko biba bibangamye muri rusange ntibagishije abantu inama ngo ubabwire ngo ugiye gushyiraho icyapa ese murabona bizabangamira iki mu rujya n'uruza rwa transport wowe uraje usukiraho ikintu kibuza abantu gukora business ntiwabagishije inama kandi turabafatanyabikorwa babo turabafatanyabikorwa gute tutagishwa inama z'ibigiye gukora bo nibadufashe nimba bashaka kurujya n'uruza rw'ibinyabiziga ibijya muri gare bitabangamye ibikomeza bijya mu mujyi natwe bizadufasha muri transport tugomeze dutere imbere ariko n'iterambere rizabaho ukoreye 5,000 ukishyura 20,000. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene yadutangarije ko ishyirwaho ry'iki cyapa ari igerageza ngo ku buryo bashobora kubona ko kibangamye kikaba cyakurwa ubundi cyashyizweho n'umujyi wa Kigali ariko umujyi wa Kigali nawo ntabwo upfa gushinga ibyapa gutyo cyangwa se na RTGA hari ibikorwa remezo ishyira mu muhanda igira abanza kuganira na bagenzi be abafatanyabikorwa bashinzwe umutekano mu muhanda yego harimo rero ubusanzwe hari komite ngishwanama ishinzwe umutekano mu muhanda yashyizweho n'iteka rya perezida nimero 25 agakwego 01 ryo ku itariki ya 25 z'ukwa kabiri 2015 harimo rero muri iyo komite rero harimo inzego zitandukanye zireba uburyo bwiza umutekano wo mu muhanda wanogamo ni muri urwo rwego rero kiriya cyapa kiri imbere ya gare cyashyizweho mu rwego rwo kugira ngo hirindwe umuvundo w'ibinyabiziga ariko nkurikije amakuru mfite nuko cyashyizweho mu rwego rw'igerageza kugira ngo harebwe niba mu by'ukuri ikibazo
nyamukuru gikeneye gukemurwa niba cyakemutse cyangwa se niba kiriya cyapa gishobora guteza ibindi bibazo bikomeye kurusha. So muri iyo ese rero hazarebwa nyine ibyo ngibyo, nibasanga hari icyo byakemuye kigumeho, nibasanga hari ibindi bibazo kitakemuye ikibazo cyangwa se gishobora no guteza ibindi kivanweho. N'icyapa kihamaze igihe kitarenze iminsi ibiri, ariko abaturage bakabavuga ko ikibazo cy'ubucucike ndengakamere burimo kubera mu mahuranyirizo y'umuhanda by'ubwabyo bibangamye. Ikindi no kuba wazenguruka muri ziferuje kugira ngo ugere mu kigo gitegerwamo imodoka nabyo akaba ari undi musaraba. Icyo babona ko umuti urambye ari uko cyakabaye kivanwa. BTM TV mu gasantere ka Nyabugogo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.